nta mbaraga mfite zo kuza gufata umwana w'abandi umuzere kumwicisha inzara hano nzabanza nishakira ibyo kurya sibyo nimara kurya mu gitondo saa sita na nimugoroba by'abagore nzabikurikiza uranyumva ibyo kumwanga abagore azi umugore ubundi ndahubwiye ko harimo umuti kubera ikize nta muti uri mu mugore rwose urashaje gira uruve mu rugo gusaza ntacyo bintwaye urumva Nurandambiwe ndakurandira ibintu by'abagore bo biretse sibyo tuvuge ku bindi sibyo se ahubwo ngenze n'amazi mu nzu nze n'amazi mu nzu n'inywere hari ibyo gushaka byo igihe kizagera ntugire ikibazo sibyo se birarambiranye kabisa nze n'amazi nta kibazo Sheri wongerera Sheri Kama susu. Ah. Oh, wow, Sheri. Hi. Hello. Mizu tes. Nisa, karibu rero. Oya, uretse kwicara. Sheri, banza uze wicara. Uretse. Icara ariko. Oya, harakana nakuzanije. Fora ni iki? Ni biscuit. Wakishe. Agakufi. Wakishe. Sheri, wanda akazi mubira rero. Irindazi. Wow. Ah, nazanya biri. Yesu urimo? Ni nani ndimo? Si turi babiri? Si turi babiri se? Nari bisheri. Dusangire. Erega turi babiri. Turasangira pe. Akazi se kagenze. Ya, kazi se. Ni kwa kundi nyine. Kwakundi ntabwo yatoroshye kubanza ukarabeka ngufashe ndakaraba intoki reka Sheri tugomba gusangira turi babiri Nani ukarabye? Cyangwa karabye? Oya, sinari cyane se. Okay. Se shusuzi ko ndwaye? Ukunda rwaye ni wewe nzara. Yangane, urakira. Nyine muzana irinda ze n'uri ryurakira. Kuko nzi kuri kunda. Ndarikunda cyane maze. Ana ufashe. Okay. Akoze mugore mwiza ko nkarabya. Nundi ni wowe. Aho turye. Akira. Okay. Nibishoboka. Umugore wanjye agomba kwicara nkamugaburira. Urajya ngo uzahurukara. Ntabwo uzajya nseka ngo njye nta kintu nkora. Niyo mpamvu dukenye. Kandi umva nsanze umeze neza ndakarabye se ni ukuza akazi keza. Ha merisi. Ngaho rero hano. Shari uzi. Maze niriwe ndyamye natinye gusohoka. Kubera iki se? Chiri? Nasotanze abandi bagore baranseka. Bagusetse. Chiri kuri mwiza. Uri inzobe. Sibyo. Bagusetse gute kuba rusho bwiza. Please. We. Tumaze iminsi. Ngo ni imyaka myinshi tubana. Ngo tuko naruhinja. Sheri,
twabyumvikanye mbabarira narakubwiye ngo tuzabya ubuzima bumeze neza ni gute twabyara umwe twamutungisha iki oya mbwira twabyara gute tumeze nabi ubuzima bugoye koko nje nakusenje tuzabyara tumeze neza kandi nuje kuzarangira tuzabyara kandi tuzabyara abana beza sibyo oya huma unja kubandi bakanze bareke nuse kujyana nabo oya nuse kutujye mwari abagore bareke babyare nta kibazo nje na dufite igihe twabiteganyirije sibyo humura ndi gushaka amafaranga sibyo kana amafaranga nzayabona nzakumva uzabyara kandi uzabyara hungu nakoka sibyo Tereka umenye hano hano dute tuzatura hano hawe twenyine se basi kugira ngo naye guseba kuba nacyo usaba sibyo nacyo usaba pe Nase bitobe Akusekeni ahantu wambwiye ko abantu wambwiye ko ari urufunguzo ko narebye nkarubura Narushatse ndarubura nanjye harana nagiye mu baturanye ndangije ndaruta Nese twavuganye gute? Twavuganye ko uzajya usiga mu baturanye nkabari bonza nkarusanga. Kuki utarurasize ukagenda utaru? Nese ubu wabugiye no kuva mu kawe sigura ufunguzo mu baturanye koko? Ari bi, nibutse ibyo ababyeyi bambwiye. Bambwiye ko nzajya nkufata neza kuburyo ntazaguhemukira. Kandi nawe uzajya wirinda ibintu ujya mu gakungu ahantu hose wapi ntabwo mbishaka. Urabizi ko ibyo ngibyo ntabikora. Ntabyo agakungu. Ako butangiye kugenda urangara. Oya ntakurangara. Subiza. Bite se wiriwe tumeze neza. Niriwe neza. Nese ubu ngiye cyose wari wagenda ubu ngubu wari urihe koko basi mbabarira ntago nukuri nari nabyiteguye nanjye naruhuze kandi n'ibyago nawe byakubaho ariko ujye wibuka ababyeyi ibintu basize batubwiye ntago nabyibagirwa baravuze ngo ntuzamemukire ntago nabyibagirwa kandi nanjye nizeye ko utazaguhemukira ibintu byose mba nkora imba ngira ngo mbikore ugende neza kugira ngo utazahura n'ibibazo oya pe kandi ndabizi ko ari we musaza wanjye ngeraho ngira none warangiza reba uvugisha ukuri warangiza tekereza kunsiga ahangaha harafunze ni ruhangaha izuba ryanyishe naho we wigende ubuse wambwira ko wagiye musaza wanjye sinagusabye imbabazi koko basi mbabarira turareba ukundi kuntu tubigenza sibyo kandi hari umuntu umaze kumbwira ko ari kumwe na gasore hari ahiye yego kumana n'ukuri arakubeshya niba utangiye kujya mu bintu by'abasore ibaze bo guteye inda oya nukuri arakubeshye pe ndakwinyiza sister ntuzambabaze rwose urabizi niwe nkunda niwe nsigaranye gusa nukuri pe urabizi ko ari umusaza wanjye njyenyine ngera nese wambwije ukuri kuko ahantu uvuye nukuri na nanjye nari ndi kuruhiga nakubwiye ko navuye hano ngiye kuvoma ndangije ndarubura nese wagira ngo igenze nta agisida nawe byakubaho sister ndakwinyiza utekereza ikintu kimwe nuza ujya guhemuka uza utekereza ibintu ababyeyi bagiye batubwira nukuri ndabyibuka ubu nanjye ndibyo mpagazeho reka ngende ubu ngubwo turaza kongera kubonana shao be wi nukuri niko bimeze ato nyine tugomba kwihangana mu gihe ubuzima butarahinduka mu gihe ubuzima butarahinduka ni ukwihangana ariko ngiye byansikunze ngiye ngomba guhindura ubuzima ngomba guhindura ubuzima iwana ndashaka fresheri reba ntabwo niyo gushesha reba igipira nambara reba do reba ipantaro acitse ndadodesha kwereka ubona ngiye ntakeneye guhindura ubuzima koko ni ukuvuga ngo burya wowe umwanzuro wafashe wavuze ko uzajya mu bapfumu nkawe umva ngiye nafashe umwanzuro madamu wanjye ngomba kubona iranzobeye do igiye kuba igikara kuko rero ubukene bwira james nabitekerejeho mbona kujya mu bapfumu ntajyayo ntabwo nshobora kujya mu bapfumu kuko ababyeyi banjye bansigiye mushiki wanjye kandi n'inkingi yo ugomba kumurera ntabwo nakemera kumuta ngo njye mu bapfumu obe ugiye guta ubwenge koko ugiye guhomba amahirwe yo gukira watekereje ababyeyi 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 n'ababyeyi nawe ni wowe nemeye ntere na sister wanjye musige sister ni sister wese ku giti cye ntabwo nakemera gusiga amaraso yanjye ntabwo nabyemera rwose nuse turi mu gishanga kuri mpinga ngo gukena gukena numvaga dushyikiranye turi batatu uhindutse ute oya buriya nabitekerejeho mbona kujya mu bapfumu ntawe naba mfashe umwanzuro w'iki wabubwa ntabwo nakemera kujyayo pe nabihakanye ntabwo nabyemera ariko ni obedi nzi ni inshuti yanjye kuduhuza umutima ngo ubuge kugenda bite umva james urabizi ndagukunda ariko kujya hariya kwa shitani ntabwo nshobora kujya kwa sitani kwa sitani wese ubu ni dogiteri umva obe iyi ni ikabutura koko iyi ni ikabutura mvugisha ukuri iyi ni ikabutura oya iyi ni inkweto reba ishati dore imbyiro dore ibiki niyo umva urayikorana we yaramo wigendamo ubwo se koko reba ubwanwa na fresheri waretse tugahindura ubuzima
kandi umva uzishima bizagenda neza imbere tuzagenda tugerageza amahirwe ntugatsindwa kukanya aje musi wabitekerejeho neza nge nabitekerejeho neza umva tuzakira none uzikora Alex ambwiraga ati abantu bose bagiyeyo bafite amamodoka bafite uzibitondo none bararaho uzamaze bafite none ibaze niwe ngakujyayo ukongenda kize nje neza ibaze nkawe wari warya makaroni kuhura urya makaroni wapi nabune inaya yagi sibijumba bidahase nibishimbo bidakaranze sibyo urya buri gihe wasa ushaho kuzarwara ugomba kurya udukaroti ukarya inanasi ukarya ukagira freshe ugamwe ubukina amazuta mesi nta gitabo batanga oye wowe reka tuzagiye twumva ibyo dutegeka sibyo tuzumva icyo batubwira nese ntujya gusaba akazi utazijya ujya gusaba aho twibwiye amategeko naya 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 ariko amategeko akakubwira aho yumva ukayubahiriza reka tuzajya tugeza amahirwe twumva amategeko n'amabwiriza badusaba abashuti be bagiye ubona bafite imodoka baratwara nta kibazo umva ngenda byemeye nta nubwo nzongera kwikorera umufuka ngenda byemeye nubwo njya kwisubiraho oya ndabyemeye tuzagende nta n'ikintu shokonya kigende cyane ariko umva ariko niba nta bitambo batanga ase wowe niba nta bitambo cyangwa gutanga sister wanjye sister wanjye ntabwo namutanga kubize akose sister ni iki uri mu buyobe akureka kubwira tuzakira wumura itonde ariko tuzakira wowe tuzazinduke tujyayo umunsi tuwupange neza Alex ne tuzabiganiraho neza njye njye nkwegere tuganire ku buzima tugomba guhindura ahubwo Alex sinzi mufite tubwiye ibintu hakiri kare akose ubundi Alex biriya bintu yabaga bizwe ntabwo yari kuduca inyuma ngo agende abikore wenyine nyine yanze guta inshuti ze nyine kugira ngo adakira wenyine nubwo kuradukunda ahubwo Alex niyo nshuti magara umuntu yanze kuduta mu bukene ajya ngo twese dukire wumva se atari umwana mwiza ariko jya umusingiye bituma rero njya oya tuzakira shahumura ni byiza kari vuye ese cyane burino mbamvuye mu nyine mbamvuye mu butayu gusenga bimeze bite se muri sha bimeze neza aha baraburanye kabisa amakuru yawe se amakuru ni meza meze neza ndabibona aha twaraburanye rwose nyine nanjye mba nagiye gusenga nawe urabyumva nyine gusengera ikize cyane ibyifuzo byinshi urabona uko tubayeho na musaza wanjye ntago bimeze neza nawe nyine urabyumva ubuzima buragoye kabisa ubuzima buragoye pe ariko se wa makuru yawe sha makuru nanjye biragenda je mu ndi nabonye akazi ariko nyine ubundi buto bameze neza tumeze neza nta kibazo se musaza wawe tuzanywa ryari ya musaza wanjye byo ntabwo byoroshye nta kanunu na n'ubu reka na n'ubu nta kintu na kimwe yari yababwira yego kundayimubwira akenda kunyica neza neza ikibazo rero nawe uba ugomba gusenga niko bimeze nashaka nyine gusenga nushaka kugeza tujyane gusenga pe n'ubundi natwe twari tumeze neza na musaza wanjye nta kibazo nuko nyine ubuzima bukagenda tugasenga imana ikadufasha ubonye akazi se sha nta kazi nari nabona ariko ni ugushakisha sha nta kundi nyine tuzafashwa no gusenga kabisa byose nyine byose biva mu gusenga iyo usenze byose birakunda ubu se uvuye gusengera mvuye mu butayu yo zakanyarira hari igihe dusenga ku wa mbere hasobe urumva se bimeze bite James yari yambwiye James yari yambwiye ngo tuzajya hari nyina wari watubwiye twana gushima ibyaha atari kubera ko waduhaye igitekerezo kizima cyo kujyana natwe dukigite ku mafaranga akubwira ngo nari nabyanze numvaga njye bitandimo wari wabyanze nari nabyanze ushingiye kugeza nari ndimo kubwira James amafaranga ufite inzu ufite se ubukode butakwishe se inzara itakurya iminsi ushingiye ku cyubyanga nese Alex ndakubwira nabyanze ariko nyuma naje kubyemera ubundi kubyemera ni ngombwa nari bagasista wanjye
ahubwo ati se bira bintu by'igitambo ko yagiye ujya mu bapfuma akagusaba igitambo bansubije sister wanjye nabijyane kandi mama wanjye yarambwiye ngo nzamurere neza ari we wenyine yansigiye ibyo ntabyo nakubwiye nakubwiye ati tugende nkurangire ahantu tuzakura amafaranga ibintu bya basista babane biki byose utabikora uzabireke ntabwo uzabireke uzagikomeza ujya gushaka ibiyede nyine urumva oya ariko nakomeje kubyemera nakomeje kubyemera ko nzemera kujyayo ako cyo numva ikintu cy'ubwoba kimo cyane ako si ubwoba umuntu w'umugabo afite ubwanwa ngo akugira ubwoba gute ngira ukuntu ushobora kugira uko wagira ubwoba n'ese bya bintu ntabwo bikorana n'amadayimoni n'ibyo kamyo yo kwa satani dayimoni se mwasinye kontra n'asantu tuzaba tugiye ni hehe ahantu tuzaba tugiye n'abantu ukajya umbaza ubusa turikumvikana ukajya umbaza ubusa nakubwiye ngo niba ushaka kuzaza mutosha kuzabireke James Sarah tuzijyane nge ndambiye kwirwa nge amabava ameze gutyo uri kubibona intoki zabaye urumva hajya ngo haje mimi ntabwo nabona nabi ngiye kurimo kumubwira nabi ibyo ndimo kukubwira nabi ntabwo ni kukubwira nabi sibyo tuti yanjye wahise tukumvikana ukuntu tujya nubundi nge kina kubwiye narambiwe ni kimwe ni kwirwa nte yakabona hari akundege urumva uri gitondo nte yakabona ku ndege uri gitondo nte yakabona ku ndege najya mbwo nkakabona najya mbwo nkakabura nge byo none nabivamo kandi abantu barangire neza bakandangira ahantu kuki ntabyaza umusaruro gusa wowe urumva ikintu ngusaba urumva ni ukubyemera cyangwa se ukaduhakanira tukabimenya ko nyine wabihakanye nta kindi nyine ubundi James nari namwemeye ko tujya mbese ko mwemeye nyine uri mu biki nari ndimo kukubaza nyine umwanzuro ngira ngo kuko ari wabizanye nashaka umbwiye nyine usobanure neza ukuntu bimeze nyine ukuntu bimeze ni gutyo tuzapanga umunsi twese tujyaneyo si byo ni ukuvuga ngo iyo ugiye ugasaba ikintu nawe agusaba ikindi urikumva nese Alex aramutse ansabye sisi ibyo azagusaba si nkizi igihe cyose agusaba ntabwo nkizi urumva usa Alex ngenga wewe ubu ngubu usujye aka kugira ngo mpiki gishati ukora mu buyede ntiwakimu nahita nyimwe none si mu biki wizi ute nyimwe gize uvuga ngo sister sister ni bye nahita nyimwe iki gishati oya none se reka ubugorye niba uri umugabo wa umugabo niba uri imbwa kandi ukomeza ubimbwa turikumvikana oya ntabwo nshaka kubimbwa none si mu biki uri mu biki ndurakazu bose njyewe igihe twabaniye ku ndege hariya igihe twabaniye mu buzima bubi kuki nakira nka gusiga mu bukene kandi byizeye bizaba nese baramutse badusabye igitambo kandi ko basaba umuntu cy'umuntu nkongo ndamugira ntera nkunda kugirana kutsimbara ku gitambo ariko rega biba bintu aganiye n'abantu benshi barambwa ngo iyo umuntu agiye mu bapfumu bamusaba mama we yamufite cya papa we cyangwa se umuntu akunda mu muryango kandi njye mama wanjye yashigiye isengano ngomba kuzaba ariko ntabwo uzi icyo azagusaba urakizi se nanjye ntacyo nzi si byo nakubwiye ngo byemere cyangwa ugire ute ubireke kandi nta n'imwe n'amagambo nta kibazo tugiye ndabyemeye ubyemere cyangwa uzabireke si njye nahereye nkubwiye ubundi zumva rya nkuko njye uru rutwe gusa nta n'ubwenge ugira so urabyiye ugiye mu kazi cyane ese uragenda gutyo hari ikintu wibagiye wongeye agafuka kihorere umunsi nyine nabonye ikiyede iki nabonye ikiyede kandi ndacyura bitatu yego none akabihorere kabisa apu ntabwo cyari umunsi ndakugurira wowe inyama wibuke n'ibirungo ariko yara cyari ni ukuri nzakwitaho turarya n'ifiriti nta kibazo umva nzakwishyura byose nawe ugaragare neza mu bandi bagore sibyo sinzemera ko wagaragara nabi amavuta nzashaka kila kitu everything sheri narize ariko nyine nakundi ngomba gutigita narebe so rero reka ngende usigare umeze neza uretse ngo hari icyo wenda kukubwira sheri niwe muntu wanjye aranzonze ashaka aza kudusura ukuri sheri kubera iki ntabwo bishoboka waretse akadusura nsura byangiritse ntabwo yazamba muri iyi geto ntibishoboka geto se si inzu ubu buzima mbayemo ese ubuzima hari icyo butwaye ngiye James si mwene data se si mwene mama hari ubwo yagenda duseka sheri turakinnye ntacyo bitwaye icyo waretse akaza akansura reka azaze twahinduye ubuzima oya tuyoye rwose ibindi urabizi ko ntabyanze ariko ibyo rwose ndabyanze mbabarira ako imyaka ishize nta mu rugo mbona koko wambabariye cyangwa imbabare ibi byose bizahinduka gusa azarara he koko azarara he gusa niyo yarara hano si mu nzu ikibazo ni uko twaba turara hanze kiri wambabariye
ibi byose ndabizi ko bizashira. Okay. Okay. Shanaga kutanyemerera shaturi mu bukene bubi amatikese. Kandi nzi ko ibintu byinhangayikije biba byoroshye. Nzi ko kwishyura inzu ari induru. Sha amafaranga ntayo pe. Gusa nanjye nyine ndabakumbura ariko nta kundi. Shandananiwe nyine nagenze urugendo runini. Ah kara. Aha se mucyane n'umwamenyereye kugenda. Kare bimenyereye ariko ha. Rusanya ubwo ni. Aya aho jene ase ngira. Sha warakeye. Yesu. Shanyina ni meza ni bwa bukene. Sha mana none nuko utazi ikintu kimbabaze. Uzi guca ku bandi bagore bahetse abana. Mese harabura iki wowe ko ntacyo mwibwiriza? Sikwanze ko tubyara. Ngo ntago ngo byakunda ko twabyara ngo twamureresha iki sha mana. Uzi ko ngo no mu Mariya ntumye kuneka ari hambwiye ngo ndeye niba utanatwite. None bigeze aho ngaho. Uzi ko aricyo kimbuza kuza ariko? Ibaze nungutse kuri mama n'ukuntu aho aririmba umukobwa wanjye yarashatse Kigali yarashatse Kigali none nkaza nkuko nagiye none usubwo naza nambaye iki by'abakobwa iby'abagore umugore udahetse akana asabaho cyangwa umugabo we ntabyara asha kuva nabaho sindumva ngo n'umuko ako se wa mugani umuntu umaze igihe muri Kigali sindumva niba ngo duhure ngo avuge ngo dore wa mugabo dore umugore wa mugabo wa wa mukobwa bakundanaga wa naje nyine gutyo sheri sheri kamera kamera bravo yatsuye iko mukubwa sigansumba yarakoze bya hatari iko kwa ba kamisi sheri icara oya sheri wala wicara ka muganiriza muri sonde kwihuta ngiye ku kazi sizeho nyine za nshuti zanjye nari ufata mumeze mute hatumeze neza nyine nari nabasuye umva ndaza kuganiriza mu rugo yaradusuhuye Mama meza te. Ameze neza nyine yarabakumbiye ngo ntanubwo mujye mudusura mwaratwara. Tuzaza nyine bitewe n'akazi n'imibereho biba bigoye ariko hari ahantu ugiye nyine. Eh nta kibazo. Turaza kuganira. Eh. Yo sheri. Nta kibazo. Nuko ntakundi. Sha nyine no kwihangana. Byagenda bite. Ariko nyine ubwo zasha gukuntu umutereta mujye no kwa muganga uri niba nta kibazo. Yajyayo. Gusa ambwira ngo ihangane ngo tuve mu bukene ngo biki n'ibiki ntacyo ambwira ati rwose ihangane nari namubwiye uzi ukuntu namubwiye se basa se tugafatanya nanjye nkahaguruka nkakora ngo yashiri ngo ikibazo gihari urumva wenda wenda wawe nari no gutegura nyine saving amafaranga ariko undi mwaka nurangira turakundana pe she nayo muzana imana turi nete eh nganyambika Ni gira mu rugo ndasukura muri bibari ko tumbere. Tubone tese. Kandi binyine. Ubona ari twiza no twabasirimu zikundi tumeze nk'abantu no twanabonye abandi kigereje bari yagiye gusura sister wanjye. Ah, twiza cyane ubona ko nange nyine nsi neza nta kibazo ahumera ukiki uherukiye Kigali ndabona nayo warahindutse cyane. Sister wanjye zikuntu yikanze yarandebye ubuntu mu cyo mfite. Tuvuga ati ntabwo bishoboka ntabwo waba uturuka mu cyaro rwose yari ikanzu yageze ahubwo nsigaye ntuye mu Kigali ahantu ahubwo ataza abaye neza kandi akanzu wanguriye kari kambereye nyine byari byiza nanjye urabona ko niyiseho kugira ngo tuzahure imeze neza urabona nk'agasaha mba naraguze urabona ukuntu mba meze mba ni smart nawe uri umukobwa mwiza noneho ku musatsi rero ndabona mfite sheri ikora muri salo arambwira nyine mfashe neza nyine nta kibazo Okay. Nyine ndagukunda nanjye. Ya, merci nayo ndagukunda cyane.
Mani zwa nye gute se. Chayi, akamano ni keza nyine. Kani numundi, susanga sobi ngorela nye. Zago ni bindi birenze ibingi. Sinzi kanza ushimi. Ta, nza kujia neza. Tushane mwe saro, kujiri musati neza. Ya, neze neza chana. Nyine naringu kumbuye. Okay, merci. Naringu kumbuye chana. None meze neza. Nari mfite gahunda kukujyana mu rugo kwereka ababyeyi sinzi niba uzabinyemerera she. Nari mfite gahunda kukujyana mu rugo kwereka n'ababyeyi ya tukita byara ngo twite tunabana mu gihe cyavuba. Kunyereka ababyeyi? Ubwo surumva ibi bintu koko byo gukundana nange nabi bikomeye ku buryo nyereka ababyeyi? Ishiri kubera iki? Oya, oya rwose twaba twihuse. Hari muri kise she. Rwose twebwe ngo bahita bazana muri byari byo kwihutisha kubana inahanga mu cyari bya urabizi kandi ngiye rwose nabo nditegura ya rwose. Ishirishi urabizi ndagukunda. Ya wikihuta rwose. Nese ni iki kubangamiye hagati muri byo ngibyo se? Nyine ntacyo ariko nge ndabona igihe kitaragera ntago numva ko nari nabyiyumvamo rwose mbubarira wihangana. Basi reka nzakujyane yo twiyereka ababyeyi nyine. Uye niyo naza ntago naza ngo mu buryo kunyereka ababyeyi ngo ndishere wawe wenda hari ukundi kuntu byagenda ariko rwose ntago igihe kiragera bahita babyihutisha ntago mbishaka. Nisishiri kushaka kuko tubihisha. Oya, ntago mbyumva rwose we nzakubwira igihe nikigera. Ntago nkunda se. Mukindi baje kugushaka baje gushaka rukosha yego rukosha naramamaye nuko kwire ndaje nuko nuko sawa mai komo nari beshi Murajenzwe n'iki? Nyagasani. Ibibazo byinshi. Mubwire. Ngubu rwose. Ikibazo cy'ubukene. Ubukene. Urakimye nyagasani. Ndabibona. Baje mbareba. Ariko ubukene. Kwanza babanze munyibwire. Nyagasani. Yeni Alex. Alex. Ugambe mbyumvise wowe Lucas ah nisko James James wesha ngese Obet basha kuto ubutuzi bwanjye ni condition niba muri basha mumbwire muzakira ariko wicisezera upfa sabikugiza nyagasa Alex kare nyagasa nabuzarongora